kubera ko nyine imyanya zibura mwari kubyumva, mwari kumva ububi bwo kudaterana no kugushishana. Ubu twagushishana, ubu twahuye n'ibintu bikomeye umuntu adashobora gusobanura kubera kudaterana. Guterana ni ikintu gikomeye cyane cyane muri Bibiliya. Rero mbahaye kaze, murakaze abaje ubushize n'abaje uyu munsi. Hariho abantu bamwe baje basubirayo kubera ko twadusa n'abatinze rwose. Twasabye imbabazi ku bari bari hano ibyatumye dukereza, ariko uyu munsi twagerageje. Mwese tubahaye kaze, murakaze, Imana ibaheze umugisha. Turashimira kandi kubw'abashumba, bishopu n'abashumba, igitekerezo ciza cyo kugira ngo tubane twige ijambo ry'Imana, kubera ko hari ibyo dukora tukabikora nabi kubera kutabimenya. Ariko kera niko babigenzaga mu gushaka. Abantu bashakaga bafite ababyeyi, umwana w'umukobwa baramuhamagaraga bakamwira batugiye kubaka, abagabo ni bamwe, dore nibigenda gutya bizaba bimeze gutya, nakubwira gutya uzasubize gutya. None ga ubu ngubu Imana yarabibutse, irabibukira ababwira ati nta kamaro kabanyokubukwe n'abanyogosenge bamasenge, muzoza mwigendera gutyo nta kibazo cyo kwirirwa mubaza. Nuko turaje rero tugaruke mu ijambo ry'Imana. Ese ibi ko twabivuze bitangiye ubu, byatangiye kera, ese byakorwaga gute? Byari bifite imbaraga bitewe n'iki? Shemuni nakurikiye umuntu musaza umwe avuga kuri televiziyo, kuri za YouTube, aravuga ngo ntukakomeze kuririmba ngo intwari ngo uyiririmbe, ngo ahubwo uzoharanire kuba nkayo. Kandi karamfashije kweri kabisa pe. Ati mukaza muvuga intwari, ngo muvuga intwari, ndigaguma kuvuga intwari, haranira kuba nkayo. Ubundi suzo yivuga kuzogeza ryari wabaye nkayo. Numva iryo jambo ariko ukuntu narifashe, kandi si umukirisitu gwasize ariko hariho abantu bazavuga ijambo ukahita wumva niryo. Kuma kuvuga ngo naka ngo ni gitangaza ngo akunda Imana ngo ni noise. Ubundi we wabayeko yagutumye kumwamamaza, ukuravuga iby'abandi. Hanyuma ba Daniel ngo bari bitangaza gusenga, ba Samson ngo bari bafite, hanyuma wewe sanzara keza naragafashe ko kariruka mu mutima, ko ndagashakira ibintu byo kutoza ngoma ngo nze kuvuga ngo ba Pahoro bagize gutya ngo barasenga ngo inzugi zirakinguka, nkwiriye gusenga zigakinguka. Sinoza ngoma ngo nayagure kuri Pahoro, nimara nanje nze mbabwire nti umunsi umwe narasenze inzugi zirakinguka. Nuko buryo bwiza. Murakaze rero mu ijambo ry'Imana. Dusome rero Bibiliya gatoya, narabashimye cyane, naje mbaye nabavuga pe. Buri ikintu nagaye nza nama nkivugira aho ngaho, ikintu nashimye nza nkivuga. Nimba ari neza, niba ari nabi, niba ari iki, ndavuga ngo umuntu ndakwiriye ngo kuvuga ngo kuri kose ngo ntako Yesu yageze asiga. Kandi tuvuga ngo niwe watubyaye. Noze nimba yaratubyaye ko nugutukisha umubyeyi tutavuze ibintu byose ngo tubirangize. Kuma guca hirya ngo narabashimye uburyo mwitabiriye n'uyu munsi mwaje kabisa. Mwaje nguko uko Imana ishaka simbiza, ariko uko nshaka njewe mwabikoze. Mwabikoze rwose. Ibya Yesu gawe ndawo bimenya nawe, dore kwazi. Luka 11 n'umurongo wa mbere turaza gusoreza. Zaburi 119 n'umurongo wa 7. Ndiwibaze ngo se ukubirahuye, ngiye kubereka ijambo ngiye guhuza nabyo, hanyuma dukomeze n'isomo ryacu, uruhare rw'umuririmbyi mu murimo w'Imana. Uruhare rw'umuririmbyi mu murimo w'Imana. Dusome
nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati, databuja, twigishe gusenga kuko Yohana yigishije abigishwa be. Tuje muri Zaburi 119 n'umurongo wa karindwi. Haravuga ngo, Zaburi 119 n'umurongo wa karindwi, nzagushimisha umutima utunganye nimara kwiga amateka yawe yo gukiranuka. Subiremo. Nzagushimisha umutima utunganye nimara kwiga amateka yawe yo gukiranuka. Amen. Nuko noneho somye ibyanditswe bibiri, ngiye gukuramo ijambo dukomerezaho. Ijambo rivuga ngo ari ahantu hamwe ngo bamaze gusenga, kandi ngo bari basenga. Umwigisha umwe ngo abwira Yesu ati, aho ngaho ho ntiyamya, ubundi Bibiliya ntiyanyivuga amakuru yose, ngo ariko aramubwira ati, wewe twigisha. Turi mu gusenga, ariko turi mu gusenga ibyo tutize. Ati kandi Yohana we yigishije abigishwa, yarabigishije, twebwe turi mu kujana nawe utaratwigishije. Buriya Yesu hari ibintu nawe yageze yibagirwa, bakamwibutsa kwiga. Uyu yaravuze ngo nzagushimisha umutima wanje, ngo nimara kwiga amateka yawe nzabona nimara kwiga amateka yawe nzabona kugira kugushimisha. Kwiga biza biduhesha kumenya gushimisha Imana, biza biduhesha kumenya gukorera Imana. Nyuma yo kwiga tukiga. Kwiga si ugusenga ngo ugende ngo uje gusenga, ngo hari ibindi Imana itora ikubwira bigusaba kwiga gusobanurirwa. Biyango ntiyari kwisoma ibyanditswe, yari ifite Bibiliya, ariko ngo akazasoma ndabyumve. Nyuma yabwo ngo aza kubona Filipo, umwuka aramubwira ati, egere uriya muntu, mwegere hariya. Ngo aramwegera aramubaza ati, ese ko wayisoma ibyo bintu wasoma ukurabyumva? Ati, ndabyumva, ninde ubinsobanuriye? Buriya rero ikintu cyatwishe ni ukuja mu bintu uko abandi babigiyemo, hanyuma ntitubironkeremo umugisha, ntitunabikore neza, tukazanashika ntitubihemberwe. Kubera iki? Tuko turabikora nabi. N'ubundi iyo umuntu akora ibintu nabi ariko ayabikora ntaza bishimirwa. Ese ko birumvikanye? Kuriya mwubana mu rugo mukabana na madamu, mukabana nabi ariko mubanye nyine, kandi abantu bazabona ngo murabanye, ni mubanye nabi. Timusa n'ababanye neza. Hoya, kubana neza nyine no kubana neza, ariko mukabana ariko mubanye nabi, uko nguko birarutwa nuko tabana. Kandi hari none abatereka turabana he, tubana tutavugana, ariko tubana. Twaba muri korale tukaririmba, tukaramya, tugahimbaza, twaza dutaha, simbaye mbaca intege, mugahabwa izero. Imana ikavuga ati, abantu baririmbye ariko nta kintu kivuyemo. Kubera iki? Kubera ko turaririmba tumeze gute? Ko turaririmba tubizi, ko turaririmba tubisobanukiwe. Ese tuzi ibyo twadukora? Ese turi ku murongo, duhagaze neza? None niyo biriwe jambo Bishop avuze, niyo biriwe batwigisha ngo kwegera Imana. Wegera Imana ngo nayo izagira gute? Izakwegera. Abaporo ko bazamenya, haleluya, abantu bose begereye Imana, amasezerano umuntu akazayumva. Ni ukwibaza, ese uko urayegereye? Ubundi bayegera gute? Bakavuga bati ibintu byose abantu begereye Imana, dore ngibi ibintu byabo, nawe ukazitega amaboko ubirimo. Se wegera Imana?
niyo mpamvu z'ubuni gisirikare batupfa gutora umuntu gusa ngo bamutore ngo naje kwinjira igisirikare. Yo urasaba sevire tiyize ndi yatojwe ndi yakoze training ibisabwa ndi ndabikwije. Nibamara baje kumushira mu bantu barareba ibiro bakareba uburebure bakareba ko ndakarwara bakareba bamara gushikiriya bakaguhonda ubusevire bukavamo ukaba umuntu muzimuka uko undi usubire kwitwa umuntu ngo buriya ngo twamwakiriye twasenze ngo none se ngo ninde wamuzanye. Umva nawe muri mu byo ninde wamuzanye niyo mukamubazanya. Naje kwiyakiriza yiyakirije okay gusa nyine yari kugira ngo mbegeranye ko ndashaka ngo mbanze mbegeranye hanyuma nze kubabwira amakuru mfite hano. Kandi rwose ukuntu mwitabiriye nanje igihe cyose muzombwira nzoza kubigisha rwose pe nzabitaba nanje kubera iki mwankozeho rwose pe nukuri kandi singabije pe. Kandi natangajwe n'uburyo mutaterana mu buryo nyine ariko mukitaba gutya. None naribaje none ubundi bisanzwe itore ikanisa rikiriho byari bimeze gute ndakuboneka rwose kabisa mwanteye intege rwose muhumure. Uriya n'umushumbaga niko biza bimera kuriya we abagira ngo mwuzuze 100%. Abashaka ngo mwuzuze 100%. Niyo mpamvu ariko rwose pe kandi ngewe gasino abimbwiye sino kumva timubwira ubwo kuri aho noruha numva nje ndavuga ibyo nabonyega ibyo bikindi giharaza kubinongorera hirya ndavuga ibyanone nibyo byande ifuraha kabisa. Hanyuma rero ngira ngo twarabivuganye twize ijambo rya mbere rivuga ngo guhimbaza no gusingiza Imana. Icyo ni sukuririmba gusa ariko harimo guhimbaza no gusingiza Imana twarabisobanuye. Irya kabiri kuyobora abantu mu gusenga. Tuvuga ko muri abayobozi bayobora abantu kugira gute gusenga, kuko twaravuze ngo mu ndirimbo harimo kuririmba harimo no gusenga. Kuko mu kuririmba harimo amagambo dukoresha tuzadusenga. Arya rero tuba turaririmba ariko tugira gute dusenga. Icya gatatu twavuze ngo kwigisha no gukomeza abera b'Imana. Iyo tuhaye turirimba mu ndirimbo harimo inyigisho 100% zirimo zihugura abantu, zihindura abantu, zituma abantu bafata imyanzuro. Umuntu akavuga aterega buriya ni kuri Imana ivuga biciye mu ndirimbo. Mu ndirimbo harimo amasomo niko twavuganye. Si umurimo gusa ukuza ngo muraririmba ngo mwe murarangije harimo inyigisho zifasha abantu. Ngira ngo sinzi niba narabivuze abantu batatu baza bagaragara mu rusengero. Uwa mbere ni mushumba, uwa kabiri n'abaririmbyi, aba gatatu n'abaprotokole. Abo ni abantu baza bazwi n'umukristo n'umushitsi yaje akaza kabiri gatatu ahitame. Ubu ngubu nyine abantu maze kumenya n'abaririmbyi. Hari yamaze kumenya abaririmbyi mu buryo umuririmbyi umwe asiba ngahita menya ngo yasibye. Kubera iki n'abantu baduhora imbere. Iyo muhora imbere y'abantu ni nayo mpamvu iyo umuririmbyi agize akanta akora akaba ngakora akantu ari yahirya. Nico kimwe n'umupastori baravuga ngo uriya muririmbyi ngo twamonye muri harvest bikahita bigaruka kwito apana ku muntu. Umuririmbyi yakoze ikintu gihita kigaruka kwitorero, tikize kigaruka kuriwe kiza kwitorero kigahita cirukanga ngo abashumba biwe ni bande. Birumvikanye. Niyo umupastori yakoze ikosa bahita bavuga ngo ni umushumba w'iri torero, bagahita wagira ngo uravuga bati ujya mushumba ni mushumba wawe ni Mudaheranwa ati
ngo wewe ndi wakurikiye kuri YouTube urumva nawe cyo gituma Yesu yavuze ngo umwungeri nakubitwa intama zagira gute zatatana. Icya kane twavuze gutegura inzira y'umurimo w'Imana, ngira ngo twarabivuganye aho twasomye igihe cyaho Seraphath yafasha abaririmbyi abashira imbere baja kuririmba kugira ngo bategurire iki abasirikare. Naco gituma ari jambo pastor bishop yavuze abaririmbyi baririmbye abatambyi baza kuza. Mwari kwibaza ngo ese ni gute abatambyi baje kuza kandi aribo bari bakwiriye kuja imbere, ariko byavuzwe ko baririmbye ubwiza bw'Imana buramanuka buza nk'igicu ngo abatambyi babura uburyo binjira baje gutamba. Nuvuga ngo abaririmbyi ndaje mbigereho, abaririmbyi nibo babanzaga mu rusengero. Ngiye kubivuga hariya, nibo babanzaga mu rusengero, mu buryo mu rusengero hatavaga abaririmbyi. Kubera iyo mpamvu rero abatambyi bazaga kuza basanga abaririmbyi, abatambyi bavaga mu ihema ariko abaririmbyi ntibavaga mu ihema. Ndaje mbibaye turabisoma mu ijambo ry'Imana. Titwobigera ngo nyine ndibikunda ntibishoboka. Ndaje mbere ku buryo abaririmbyi bamaraga amasaha 28 kuri 28 mu rusengero n'indirimbo gusa. Indirimbo ni ukuvuga ngo mu rusengero humvikanaga ijwi ry'indirimbo gusa. Mbwira amapepo yoca yo kwinjira he, akinjira indirimbo baririmba Yesu agaca. No rero reba nama niba nk'umuririmbyi uzurimba ku cyumweru gusa, ngo pastor wigishije nawe ngo ntabyo yigishije. Yigishaga iki? Nta ndirimbo zahaciye kandi ari mwe mwabiharibishije. Ngahere murakoze. Hanyuma twavuganye kandi ni ukubwiriza ubutumwa binyuze mu ndirimbo. Sinzi niba twararivuze iryo ngiryo, twararivuze nabanditse niba mutaranditse iyo ntitwarivuze, twavuzane. Reka twongere haya abiri nimara mbone kubabwira ariko hano hari ibindi bintu usobanura. Ni ukubwiriza ubutumwa binyuze mu ndirimbo. Zaburi ya 96 umurongo wa 2 n'uwa 3. Umuntu uza gusoma abe yiteguye noneho dufatikanye. Zaburi ni ukubwiriza ubutumwa binyuze mu ndirimbo, si ukuririmba gusa. Oya, nico gituma mwumvise tugarura za ndirimbo twari ko tuvuga ngo ukubite ntubabare. Tutababarira ariko ya ndirimbo niyo yankuye. Ukubita utababarira ngo ni kurwana inkundura, irwane. Kandi Bibiliya itubwira kurwana, natwe tugasubira tukabwira Imana ngo nirwane inkundura. Ibyo yatubuhaye ngo bari twe turwana, tugasubira tukabwira ngo irwane. Paulo yaravuze ngo narwanye intambara nziza, nazigamye ukwizera. Ni twebo kurwana. Murwanye Satani nawe azagira gute? Twamara tukabwira Imana ngo nirwane. Ikare saba bacu ntuzubona ko dusenga Mwami Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo turakwereka batarakumenya ubasange, Imana ibasange. Bishitse none kuko turabasazi isanga abantu kandi yaratubwiye ngo nimugende. Yaradutumye ngo tugende tubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Muje mu birorero, muje mu myonga, muje mu misozi, twarangiza hano ngo twumve ngo umuntu asengere ngo abantu batarakizwa. Haleluya! Mu izina rya Yesu Kristo umanuka imisozi ngo uzamuke. Imana imanuka imisozi. None aba yabwiye ngo bagende kubwiriza ubutumwa ni bande? None ko yavuze ngo nzobana namwe, nzoba ndi kumwe namwe, ariko mugire gute? Mugende. Timureke kubwira Imana ngo abari igende ije kuzana abantu gute? Haragenda Imana ibana nawe. Imana izibana natwe iyo tukagenda ikajana natwe, ntitukaza tuyituma.
yaradutumye no hanyuma ngo numukozi indirimbo muzamuririmba zazinsetsa. Ese aba bacu ni umwuka wabayoboye, ni amarangamutima, bari mu biki? Ni Bibiliya kuko bararirimba iki? Kubera gukena ijambo ry'Imana. Nico gituma muzamubona indirimbo zacu tizigira imbaraga ku bugingo bw'abantu. Kubera iki? Ntituzivoma muri Bibiliya, ntituzikura mu ijambo ry'Imana. Iyo abatwazikuraga mu ijambo ry'Imana ziba ziridura ibintu mwaririmba indirimbo gutya yazimanuka abantu bakagabikubita hasi. Kibuka uburyo nari mubinje apana abandi, kibuka uburyo nari umugome, umuntu w'umutima mubi, kibuka ko amaraso ya Yesu yagize gute. Sema amen. Izo hari indirimbo zibamo Yesu azamayururukamwe nawe kamaze, izindi nazo z'amatiko kazi Yesu yozizamo gute. Aba ati ibyo ngibyo ni byanye nimugume mu biririmba. Ni ngombwa rero n'izi ndirimbo zonyine gusenga Imana. Umuntu uzubatungira indirimbo mukagenda mugasenga mwami mukamusengera. Urya muntu wimba indirimbo ntimukaza mupfa gutoragura indirimbo kera murazizanye ngo indirimbo yasohotse kera murayidutamitse. Ko muradutamika ubuvunderi, muzi ubuvunderi aho mbona itabi mwamara mwaza muririmba mukabona abantu wapi n'ubuvunderi, nta mwuka wa Yesu. Ariko hadazaba indirimbo imwe muririmba mukaza mubona abantu timigeze mabwira, ukazumana umuntu wese karavuka kagira gutya ukibaza. Haleluya. Cyo gituma nzambwira abaririmbyi ngo muzamumenye indirimbo umwuka wera yamanutsemo, mugireke mukomeze, mureke kuririmba 7 8. Twabonye indirimbo imwe uriya mwana yaririmbye ivuga ngo yampaye amahoro. Sinzi indirimbo bari yo mugo no umva amahoro Yesu yamba umva amahoro Yesu yamba. Baririmbye iyo ndirimbo ngo amarekera abarakasa kubita yindi to sinasuye kuyiririmba nje. No kubera ko rimwe sindisanzura, kubera ko ntarisanzura nyine imba nambuye ngo reka hagarika komeza iyo yatugize gute. Twabonye ko twanezerewe arayikubise uruza amahoro Yesu yaduhaye akubisemo kandi sinzi ko kari kameze ntamenye iyo kavuye, twagira ngo tugiye gutangira. Kera nijo ariko nje bari babizi abana ko ndi conducteur nizo wabezumenya kwindirimbo bayikura kagana kabwira umuntu ntingi nta mavuta arimo. Yesu ntiyaje reba indi wayiteye nabireke hindura. Nijo ubu hareba abakristo buryo bameze gikuremo. Hakaba niyo mbapangira indirimbo Yesu azazamo narayimenye ndirimbo ingiye twaza nitumara kunezerwa murabona gukubita mu izindi mukubitamo tsoba twatse. Ubundi y'abantu babaze kwaka indirimbo yose yaje abantu bazabaka, ariko habimwe si ebyiri nimwe. Indirimbo imwe izayamikubita abantu bakaka mukaza musigara mwaterera mwakandi abantu bakaka. Nayo bazimye neza muzamuririmba zine nta muntu urarwaye ukaza wibaza abantu bameze gute. Nico nari njejwe kureba mu buryo bw'umwuka bwo kumenya indirimbo yaje neza. Bageze bayirimba gutya nkumva ko yaje neza, kamangene nkabwira nti iyi ndirimbo ni sawa, iyi nayumvise ukuntu imeze, muyireke ntimuyishaganyeho. Mwebwe muzamuparapara ngo muraririmba 7 zogira zogira gutaye ko none ni gitangaza. Mwebwe ariko ko turiga muzoza muraza kubimenya. Twasome rero harya Zaburi 96 umurongo wa 2 n'uwa 3. Muririmbire Uwiteka muhimbaze izina rye. Mwerekane mwumva iryo jambo mukuririmba mwerekane iki agakiza. Haleluya.
mu ndirimbo rero haba harimo twerekana uburyo abantu bakijijwe, uburyo abantu bahindutse, uburyo abantu abo twari turibo n'abo twabayebo. None nico ndaje kuja kuririmba byarateye umuntu bakamutungira indirimbo tukaririmba abantu kandi nyine tukumva tumerewe neza, si bibi, ariko ntabwo ntitwamagariwe ko hakabiyo tworirimba ngo Daniyeli na kuri Daniyeli neza njewe na Daniyeli turi bamwe, kuko Daniyeli afite se na nyina, nanje nari mfite papa na mama, kandi Daniyeli nawe yaravutse, ntawe anamenya nimba yaranavukiye hameze gute, ariko nanje aho navukiye ni sawa, ntangorane. Uko tworirimba Daniyeli ni koko tworirimba. Ubundi se tuba turimba Daniyeli ngo yagize gute? Hega indirimbo zimwe tuzadupfa kugira nyine tukazitsindaho, aho kuririmba Yesu n'amaraso ya Yesu n'imbaraga z'Imana, tukama tujango kuri Daniyeli herega n'umuntu Daniyeli n'intwari tumuvuga ngini, ariko singomwa ngo tumuririmbe tuzane indirimbo twama tuyiririmba tunanirize ngo Daniyeli ngo yari yagize gutya ngo Daniyeli iyi minota 15 uko turarimba Daniyeli araho mtu mubaya ngo ari watesa wana, none kunguko oririmba umuntu wandesheje ngo mugume mu muririmbe mu mutware w'umwanya, hanyuma uko mama hamagira gute wewe umuririmba byo kumerera neza. Nini nibyo ngibyo nibyo mbangira ngo nibyo tuzoza gukosoraho, kubera indirimbo gusa umuziki ukuntu wayugenda abantu bakajanwa n'umuziki ndi babumva indirimbo, nico gituma indirimbo zacu zaduhinduye zikadukiza, twazihinduye nk'ibintu biraho, ariko mwibuke ko mvuga ngo zirimo ikimbaraga zihindura, zirimo ubutumwa, zirimo kwigisha. Haleluya. Ariko kubera ko tutajya tuzitega amatwi tukajyana n'injyana, nico gituma tudahinduka. Iri ni ryo ngiye kuba ngutindaho gato. Irya gatandatu ari yari atanu, kuririmba bidufasha kugera ku bintu bikurikira. Nabinezerewe. Kuririmba biza bidufasha kugera kuri ibi bintu tugiye kuvugana. Mwibuke ko tuvuga uruhare rw'umuririmbyi mu nzu y'Imana. Hari umuririmbyi ari ko nawe jewe ndaririmbira Imana, n'abaririmbira ubusa nabo bararirimba. Erega abantu ushobora kuba akaririmba yaririmbira ubusa. Ibyo nibyo tugomba kurwanya, kubera iki? Twige, nitumara kwiga dukora ibyo tuzi akamaro kabyo n'impamvu yabyo, tumenye ubyiza byacyo, tumenye ese ko turakora iki. Mbanze mvugira ijambo, indirimbo ubwazo sizo zikora ibyo tugiye kuvuga, ahubwo Imana ikoresha ukuri kwayo kuri mu ndirimbo. Subire mu ijambo, indirimbo ubwazo sizo zikora ibyo tugiye kuvugana, ibintu ngiye kuvuga si indirimbo zazibikora, oya, ariko ukuri kuri mu ndirimbo, ukuri mu ndirimbo kujanye n'ijambo ry'Imana niko kuza guhindura abantu. Ukuri kuri mu ndirimbo ni za ndirimbo nababwiye, tuvuge ku rugero nk'iyi mwavuze mumbabare ngo umengaruke kuriye nkukubita utababarira, ni ukuvuga ngo le contenu ibiri muri iyo ndirimbo nibyo bizabikora ku mitima y'abantu, abantu bagahindukira. Si indirimbo, oya, n'amagambo ari muri ya ndirimbo. Ukuri kw'Imana kuri muri za ndirimbo niko kuza guhindura abantu bagahindukira. Ariko ahantu ko ndasobana ko birumvikana, ngani mumbwire nk'indirimbo imwe, twe ngabarimba nk'indirimbo imwe giramo ninde uzutera, ni wowe uzutera. Ibangu turitera nk'indirimbo imwe wayibona ikuje ku mutima niyi. Sema amen. Noneho Imana igiye gukora ku mitima y'abantu
tizijana nuko muririmba ijana n'aya magambo arimo. Haleluya. Ayo rero niyo aza kora ku mitima y'abantu, abantu bagahinduka. None abantu bakagira ngo none ngo abantu bahinduwe n'indirimbo. Oya, ahubwo ikibazo dufite rero ikize gituma mubona abantu badahinduka, bakurikirana injyana y'indirimbo, ntibakurikirana amagambo ari mu ndirimbo. Mugiye abantu bakurikiranya amagambo y'indirimbo bashobora guhinduka, kuko sende ndi yohindura umuntu. Birumvikanye? Niyo mpamvu rero nituza gutunga indirimbo tumenye ubundi. Reka mbereke buriya disikuru y'umuntu, disikuru umuntu yavuze niyigira imbaraga kuruta urya wayivuze. Amagambo ari muri rya disikuru niyo azatera uyu muntu gukomera wayivuze. Iyo amagambo adakomeye n'uyu wayitanze reka mvuge tazakomera. Ariko birumvikanye? Reka mbere kuko nsubire nsobanure. Ni ukuvuga ngo amagambo akomeye twashize mu ndirimbo niyo azagaragaza gukomera kw'Imana. Iyo amagambo rero yoroheje mu ndirimbo agaragaza ko Imana idakomeye, ntacyo ukora. Nani yaravuze Yosuwa na Kalebu bavuye, nicyo kibazo nicyo gituma Imana yaravuze ati aba bagabo amagambo babwiye abantu sinoreka kubana nabo, sinoreka gukorana nabo, sinoreka kugendana nabo. Bavuze ibintu bitaraba. Babwiye abandi bantu baravuga, abandi bavuga bati hateye ubwoba, kandi biga bari ko bavuga n'ubwoba gusa ngo baravuze ngo abantu bamwe bazabiye basobanura ngo bari nabo bari abanyabwoba, bari bagiye ku ntambara. Intambara se nuko isukari none kitanga. Intambara so gupfa, intambara no gusonza, intambara no gukomereka akabucika ukuguru akagira gute. Intambara hariho gupfa. Intambara ni umuriro no kwikorera. Mutekereze kurwana ngo bafate igihugu, mugira ngo wari umucezo. Bari abagabo baje 10, mugira ngo bari ko batakubusema. Hakono ni gitanga. Bari bababwiye muje gutatani mumara mugaruke muje kurwana. Sico cyari kibajanye. Aho ngo bamare kugaruka baravuga bati ariko abagabo twahabonye ndiboroshe, kandi niko abanaki n'abahita barayibitanga. Abanaki bari abagabo barebare bazagaririye. Fata nk'umuntu w'ibiro ka 90 ari murembo nagariya ukamunjana iruhande. Ko gusanga ndi iruhande rw'umuntu w'ibiro 90 kandi agera kamwe ngo turarwana. Abantu bavuga ngo nasaze. No, ikibazo cyabari abagabo babiri Yoshua na Kalebu. Imana yagendereyeho. Ese turacari kumwe? N'amagambo bavuze, n'amagambo bavuze. Babanje baravuga ngo Imana nimba twishimiye. Haleluya. Nimba Imana itunezererewe, kiriya gihugu tuzakijamo. Icya kabiri, twasane ndakibakingiye bari abagabo, nta kintu kihari, tuzabarya nk'abahabarya imitsima. Baravuga ati aba bagabo aba ko baravuga njewe, kubera njewe ngo bazarya abantu nk'abarya. Indirimbo rero, ibiri mu ndirimbo nibyo bihindura ubuzima bw'abantu, nibyo bituma abantu bakizwa, nibyo bizana abantu bagahinduka. Si indirimbo turirimba, oya, amagambo. Kuri uzubona agacupa baza bakazanamo umuti, ariko rya cupa nta kibazo rigira, ribise gusa umuti, ariko iryo si umuti. Kiri muri ya niwo muti, kandi uzungu umuti kwagukiza bamara agacupa ukagira gute ukagajugunya. Cyambere, indirimbo iyo turirimba ari mwe mwebwe ubwanyu n'ababakurikira n'abazadukurikira, icindirimbo cyambere zazikora zitwegereza iki? Zitwegereza Imana mu kuramya no guhimbaza. Indirimbo zazitwegereza Imana mu kuramya no guhimbaza. Ni ukuvuga ngo iyo muhamuririmba, nibyo twari ko tuvuga, naje mbisobanure. Indirimbo zazitwegereza Imana, nico kiza gituma muza mubona bakunda kuvuga ngo reka twumve ngo abaririmbyi baririmbe, ngo muvuga butumwa agire gute abwirize.
si ugukunda amajwi yanyu, oya, si umwanya ngo babongeye ngo bariho muririmba indirimbo, oya, ni ukugira ngo mubone uburyo mutegura mwegereza abantu Imana. Nimumara kubegereza Imana, mudaheranwa haguruke haleluya amina. Napfa gutera haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Abantu baririmbye wakubitamo ka haleluya, bakaza batatu bagatera haleluya, nta wazibahaye. Kubera iki? Mwamaze kutwe umurimo wanyu. Sinababwiye ko muzabibazwa igihe cyose umuntu azaja kuvuga abwiriza mu ndege nkeya, abantu basinziriye, muzabibazwa. Intebe z'abaririmbyi zose ngasengeraho, nageze nkunda gupanga kumenyaho uja kuririmbisha yicara, ngasengera za ntebe, namara ngataha ngaja mu rugo nkabona kugaruka, nashikaga umuriro kwaka, nabona byanze, kababwira ndi mwasenze mwebwe, mugomba gusenga cyane cyane. Nta kuntu tuzoza dutaha tutegereye Imana muhari. Hapana turirimbo twamaganya two kwiganyira ngaho twagize ndirimbo z'umuriro maganya ko muraza kutuga hano. Twaje mu maganya ko twaje mu bisubizo? Uri mu maganya wewe? Zaburi 100. Si indirimbo zibikora, ahubwo ni igihe tubikora mu kwize. Ariko mana mva kandi musubiremo. Si indirimbo zitwegereza, ariko nza ndeba ibintu nga Bibiliya iri zintangaza ngo si indirimbo zibikora, ahubwo Imana ikoresha nako ahubwo ni igihe tubikora mu kwizera n'ukuri. Ikize kitwegereza Imana si indirimbo, ariko ni ukwizera twebwe mwe muririmba. Kwizera kw'indirimbo muhaye muririmba n'ukuri kwayo, uburyo kuri muri mwebwe, niko kuza gutuma kutusunika tukatwegereza Imana. Mbere ku rugero, amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Amaraso ya Yesu ni meza, yaduhinduye abana b'Imana. Uko kwizera kw'amaraso ya Yesu yaduhinduye abana b'Imana kuri muri wewe, no kubyizera niko, ese turacyari kumwe, niko kuza kutwegereza Imana. Apana indirimbo. Abantu bazagana muri stade, umuntu akaririmba bagatahana karuru, bagataha nta muntu numwe wihanye. Kumpa ibihumbi, abantu 3,000 bicaye, namara nkabwiriza nkaburamwo n'abantu 2, ni ukugenda nibaza ngo ese w'Amana we, ni ikibazo mfite diki, ijambo natanze riri mu mutima wanje, gute nabwirije kabwiriza abantu 3,000, habura umuntu umwe n'umwukizwa. Mwakagombye kuririmba, mwaririmba kubera ko muhamuririmba ukuri kubarimo, mukaririmba ibyo mwizeye, abantu bakihana umuvuga butumwa atarabwiriza. Kubera ikindi muhamuririmbaga amarangamutima ko muraririmba ijambo ry'Imana. Nico gituma ubundi kera abandi ubundi abaririmbyi bategura indirimbo, izo ndirimbo zikaja gukosorwa n'abashumba, bakazizana abashumba bakazikosora, bakareba ko izo ndirimbo zijanye n'ijambo ry'Imana.
bamara bakazibasubiza. Iri ni muri tsimbuziri, iri ni muri tsimbuziri, iri ni amarangamutima, ntabyo biri muri Bibiliya. Shira mwiringire fini. Imana yuzuye ngo niwe mutunzi, niwe Bibiliya zivuga niwe muntu witwi ngo ni umutunzi w'imbabazi, niwe mutunzi w'imbabazi. Iyo ndirimbo tiyokiza, tiyofasha, tiyohindura, tiyokanga Satani, ahubwo Satani azavuga ati zawo muririmbe gutyo, muririmbe ko Imana itagira imbabazi zikubita iki. N'umunyembabazi nyinshi cyane, umva uko yajana, umva uko yajanshaka, umva uko yajanshaka, n'umunyembabazi. Abandi Imana yabahaye impano zitandukanye. Uzi igituma nabihuje kuririmba ngo ubwire Imana ngo ikubite itababarira, ntibikunda. Igira imbabazi zirenze uko tuziririmba nuko tuzivuga. Haleluya. Imana ni umunyembabazi nyinshi cyane ariko cyane. Twe tubanza tugatekereza ngo umuntu ngo ibi nibi. Imana si ibyo gusige upfuye kuza gusuka uvuga uti wa Mana we, ejo nakoze igitangaza narabesha. Nta yandi Mana ari Imana zivuga ngo ugize gatatu rubesha kandi Satani abi iruhande rwawe. Imana ndiyo kuziza ngo wabeshe kandi ufite umwanzi iruhande. Azamavuga ati ya murwanya Satani, reka mubabarire ndebe ko asubizwa mu imbaraga. Nawe twebwe ngurumva ngo ejo kandi wansabye imbabazi, ngo ejo ntiwansabye imbabazi, ngo wabimenyereye tazo ngo izo ndirimbo rero, izo ndirimbo nta kuri kurimo, nta kwizera kw'ibyo twaye tuvuga tiguhindura abantu. Ako muzopime namwe muzoreba hari umunsi muzoririmba nuko gunyina abantu bikigihe batakigira. Ariko hariho indirimbo imwe baza baririmba igihe kimwe cya restoration, ariko na Mbonyi hari indirimbo zimwe za mbere Mbonyi atangira kuririmba. Ayi wewe mukavyara indirimbo za indi wagezitegera kuza mbasize ukuntu hari igihe muze muririmba indirimbo namwe mwareba abantu mukabona sinzi uko namwe mwenyine mukabibona. Amen. Mukabona hariho ikintu cyabinjiyemo neza. Ariko akabindi mudondagura mukaza mukubita mukama ariko Mana yaje ariko ndanseka ukungira indirimbo zimwe zanumva ngawe kandi timugire ngo rimwe mwenyine hirya hose. Nzananga kuvuga ku ndirimbo nokosana n'abaririmbyi bakavuga baturiya muntu n'umusazi azarwanya abantu. Hariho indirimbo nyinshi zidashobora kuduhindura, zitagira icyo zikora, kandi Satani azazireka, nta kamaro kazo. Satani akumva ndizohungabanya, tizituzana kuri Yesu, tizidukiza, tizituma twicuza, ikatureka ikavuga ati sawa reka mbareke hari bazoguma kuri yanti bazakura. Ese turi kumwe? Zaburi 100 murongo wa 2 n'uwa 4, Yakobo ibice 4 murongo wa 8, byakozwe n'intumwa 2:37. Nirukanke vuba. Zaburi 100 murongo wa 2 n'uwa 4, Yakobo ibice 4 murongo wa 8, abona abantu bahabandika, byakozwe n'intumwa 2:37. Reka dusome Zaburi 100 n'umurongo wa 2 usimbe n'uwa 4, Yakobo 4 murongo wa 8, byakozwe n'intumwa 2:37. Mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba.
haleluya. Mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso he mugira gute, muririmba. Wa kane, mwinjire mu marembo ye, hariya mwinjire mu marembo ye mushima. Abo ni bande? Ni abaririmbyi. Abo ni abaririmbyi. Amen. Yakobo ibice 4:8 nirukanka. Mwegera Imana nayo izagira gute, izabegera. Mwibuke ko twavuze ngo mwegereza abandi Imana, ni ukuvuga ngo mwebwe mubanza kwegera Imana cyane, mwamara kwegera Imana mukabona kwegereza iteraniro iki, mukabona kugegereza Imana. Mutaregera Imana ni mwo kwegereza Imana, abantu ni mwo begereza Imana. N'abafite iki imitima ngaha, nije wowe wahandisaho. Cya kabiri, kuririmba bidufasha kugera ku bikurikira. Cya mbere, indirimbo zitwegereza Imana mu kuramya no guhimbaza. Icya kabiri, indirimbo zishobora kudutera kwicuza. Indirimbo zishobora kudutera kwicuza mu kuririmba gusa. Mwibuke rero uruhare ko turigisha uruhare rw'iki, rw'abaririmbyi muki mu rusengero. Indirimbo zonyine zishobora kuririmbwa zigatuma abantu bagira gute, bicuza. Waje gukubita ijambo ry'Imana, wahamagara ngo abantu nibaze bihana, iteraniro ryose rigatambuka, babona abantu bose baje kugira gute, kwihana. Indirimbo zishobora gutuma abantu bagira gute, bihana, hataraba iki, hataraba ijambo ry'Imana, tutarabwiriza. Timote wa kabiri ibice 3:16 bivuga iki? Ndashaka gusobanura iki hano. Iyo indirimbo irimo kuri kw'ijambo ry'Imana, ikora ku mutima w'abayiririmba n'abayitegera, bigatuma bicuza. Iyi indirimbo irimo ukuri kw'ijambo ry'Imana, irimo ijambo ry'Imana, riza rikora ku mitima y'abantu. Mwibuke ko tuvuga ngo ibyo muririmba si amarangamutima, muririmba ijambo ry'Imana. Mugihe muririmba ijambo ry'Imana, niryo riza rikora ku mutima w'iki w'abantu, abantu bakagira gute, bakicuza, bamara bakihana. Kwicuza ni ugutekereza, umuntu akibaza akavuga ati bawe yo noneho ndaje nkurikizaho ikindi. Kwicuza niko kuza kubanziriza kugira gute, kwihana. Buri iyo umuntu amaze kwicuza azabona kwihana. Timote wa kabiri ibice 3:16, Abakolosayi ibice 3:6. Timote wa kabiri ibice 3:16, Abakolosayi 3:6. Turasoma icyanditswe kimwe gusa, 3:16. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro. Za ndirimbo ziri mu ijambo ry'Imana bigira umumaro wo kugira gute, wo kutwigisha. Iyo turirimbye indirimbo ziri mu ijambo ry'Imana, zigira umumaro wo kugira gute, wo kwigisha abantu no kumwemeza. Indirimbo umuntu akayiririmba, mukaririmba, umuntu wari wasambanye agatambuka akihana biciye mu ndirimbo, kuko mwavuze mwaririmbye iki, ijambo ry'Imana. Rekera gutyo, birumvikanye. None mara muvuge ngo mwumva ngo pasiteri wacu ngo nawe ngo kubwiriza iki, ko ari mwebwe ba mbere, abavuga butumwa ba mbere. Cya gatatu, indirimbo zishobora kudutera kwihana. Nyuma yo kwicuza, indirimbo zishobora kudutera kugira gute, kwihana. Indirimbo zuzuye ijambo ry'Imana, imbaraga z'Imana zitera abantu kwihana ibyaha byabo. Ibyakozwe n'intumwa ibice 2:38. Timote wa kabiri ni harya twasomye ibice 3. Dusome ibyakozwe n'intumwa 2:38. Ni ukuvuga ngo indirimbo iyo ziri mu ijambo ry'Imana, mwibuke icyo mbaye nshaka kuvuga, tureke amarangamutima yacu yo mu ndirimbo. Umuntu yego, wasomye kangahe? Wasomye nko haruguru 37.
bamaze kumva ayo magambo bibacumita mu mutima. No, bamaze kuririmba indirimbo baririmbye zibacumita ku mutima. Ngo zimare kubacumita ku mutima, bahindukirana Petero bamubwira gute? Nekera gutyo aho nashaka gusana ni hari havuga ngo mumaze kuvuga ibyo bavuze bibacumita ku mutima, abantu baravuga ngo tugire gute? Twihane. Nuva mu ndirimbo hari akwiye kuvamo ijambo ry'Imana ricumita abantu ku mutima, bamara abantu bakavuga ngo tugire gute? Twababwira ngo nibihane. Ariko kubera ko hatari mu ijambo ry'Imana harimo amarangamutima, nibijyana ariko mbabwira umuntu akaba umwana yamara kamahimba indirimbo yuko uburyo yaronse umwana, tukaza twirimba twese tugasara, kandi twese twari twabuze abana se. Umuntu akaba yarabuze akazi cyangwa agakubitiranya bikanga, agakubitiriya akanga, akamatunga indirimbo neza ijanye na kurya nibyo yaciyemo, yamara akamayidukubitira hari tukaza turirimba twese twaza twamatugira gutya. Kandi je sinacuruje ngo mpombe, iwe yaracuruje arahomba. Uku byagenze gute? Ijambo ry'Imana bikaducumita ku mutima. Nico kiza gituma mbona rimwe muririmba, mwamara kuririmba abantu bagatangira bakarira. Umuntu wese kurya bahayumva yandirimbo, hari aho yamukuye, hari iby'Imana yamukoreye akabyibuka, ukaririmba kugira neza kw'Imana, imbabazi z'Imana. Umuntu akareba ibyaha yabayemo, akareba ubuzima yabayemo, yamara yumva yandirimbo, ukabona umuntu ukararira, ntumenye ukazibona gusa umuntu ukararira yibutse. Byumvikanye? Icyakane, indirimbo zishobora kudutera ibyiringiro. Indirimbo zishobora kuza zigatera abantu ibyiringiro. Umuntu aho gupfa none akumva ko nejo ahari, ejo ibintu bizaye zandi. Ese ko birumvikana? Indirimbo mwaririmbye zigahesha umuntu ibyiringiro, yavana akagenda aseka. Muzorebe hariho n'abantu bamwe nufise, hari umuntu watanze ubuhamya ngo abubwira undi muntu ati indirimbo mwaririmbye mwarayiririmbye yaminkiza, nari ngiye kwiyahura sinaba nciyahuye. Sinari njyewe yavuze ko bamubwirije, yavuze ko yumvise indirimbo baririmbye ngo yaragiye kwiyahura, yamahagarika. Zimuhesha iki? Ibyiringiro. Ni byiza rero indirimbo zacu ziri gutesha abantu ibyiringiro. Umuntu ngo yumva arapfuye, muzane iby'intambara, muzane abazimu n'abadayimoni, muzane uburyo Satani. No, ni muririmba indirimbo ziduhesha ibyiringiro, tubone ko ejo ari heza. Haleluya. Bibiri bavuga ngo mubwire abantu iby'ururutse iki? Imitima. Uzi ko muririmba indirimbo z'uburyo abantu banga abandi, waza usigara ubona umuntu ukazumuhunga. Kandi niba hari abantu ni beza. Twebwe basogokuru bageze baca umugani ngo wanga abantu arakababura. Niko bazigeze bavuga ngo wanga abantu arakababura. Niko abantu, hariho abantu beza. Uku nguko tugeze twagejejwe n'abantu. Kandi kikubwira ko abantu ari beza. Hariya muri quartier urimo, kuriya wosanga mu gitondo ugasanga barya abantu bose bahunze, wohunga. Kandi wahora kuvuga ngo abantu ni babi, wohunga. Ugasanga tibakubwiye amakuru wazugira urya kwa ese abantu bagiye kandi wageze uvuga ngo ni babi, wohunga iyo quartier ndi woyiraramo kandi batakubwiye amakuru. Abantu ni beza. Tuni beza baza bagira neza. Kurya woza ubona gusa ko abantu ari beza. Kurya n'umugisha ukomeye. Rwose pe. Twira umukristo umwe yigaza kuvuga ngo yigishe hejuru y'urukundo, ariko azarwigisha ngo ni rugina. Aza yigisha urukundo uzugira ubwoba. Yo gusobanura ko nta muntu mububaho. Yobe. Gute? Hariho abantu bageze ku rwego rumwe ashobora kukubwira ibintu ntubyumve,
kandi hawe nta mwanzagira, nta muntu uramubwira nabi. Ngo igihe cyose iyo umuntu avuze ngo azavuga ngo yaragize ngo avuge neza, ngo avuga nabi. Yaragize ngo avuge neza, ngo Satani nitambise ya rurimi avuga nabi, kavuga ati nta ngorane. Yego, ibyiringiro. Zaburi 42 n'umurongo wa 5 n'umurongo wa 11, aho indirimbo zishobora kudutera ikibyiringiro. Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 23. Indirimbo ziduhesha ibyiringiro by'ejo hacu rwose. Zaburi 42 umurongo wa 5. Mutima wanje niki gitumye wiheba? Gituma mpagaze uje utegereza iki? Ese turi kumwe? Mwumve nk'iyo ndirimbo mwamuririmbira abantu mukababwira ngo mutima wanje kuko mpagazemo ni kubera iki? Je utegereza ima. Umuntu wari uhwereye umutima wahagaze, sema amen, akumva ko avuga ngo uje utegereza iki? Imana. Haleluya. Icyo gadavuga ati yo erega cyariho gutegereza, ejo hari ibyiringiro. None mwavaga kuri iyo couple mukaja kuyindi ivuga gusubizwa, mugakubitamwe abantu bategereje Imana ikabasubiza. Mukaba mwakubisemo agakouple kavuga Ana uburyo yategereje, Sara uburyo yategereje. Umuntu akavuga ati nukuri Imana iracansubiza. Nuko muzamuhagarara kuri kamwe namwe mutima. Oya nimwongera kandi soma 11 umurongo wa 11. Aho nyine Zaburi igice 42 umurongo wa 11. Aya murabyumvise? Umurongo wa 11 rero ni 12. Okay, sawa. Reka dusoreze kuri iri jambo. Indirimbo zonyine ziduhesha kuririmba tudahatwa. Birumvikana? Indirimbo iyo zabaye mu muntu, indirimbo zikaba mu muntu, ntiwohatira umuntu kuririmba. Iyo wumva muhamubwira abantu kuki mutaririmba, kuki mutagira buri, ko mutamusubiza, ko tubona mwicaye, ko tubona tudatega amaboko nimwe. Buriya njewe iyo ngiye kubwiriza nta muntu nshobora gutaha imfane ngo ko abantu batumvise, nza ntahankabaza Imana kayibwira ngo niki ntakoze, kuko nabonye abantu batumvise kandi ntibituruka ku bantu, bituruka kuri nje. Sinza ndeberiko kuvuga ngo abantu ngo kubera iki batumva. Niyo mpamvu rero iyo njya kubwiriza nafata iminsi yo gusenga, ngasenga Mana mu izina rya Yesu Kristo, ndasengeye abaririmbyi, ndasengeye abamama, ndasengeye urubyiruko, ndasengeye abakuze n'abato, ndasengeye umuntu wese uterana mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo wampaye ngarisengera icyumweru cyose kigashira. Pagaritse imbaraga z'abazima, pagaritse kutumva, pagaritse ngahagarika amakritike mu bigengeye kuhaguruka mu abantu bakavuga ngo muri Mudaheranwa aravuga ibi, uwo nawe nkamusengera nze ndimusha. Mukuremo ari amagambo yose azi ngo nzamvuga, banzu yamukuremo yumve ko mvuga yandi masha. Harera apana kumenyera wa mana we, ngasengera ibyo. Nawe mwebwe muzamuza gusa n'umutwe ngo bunje kuririmba, mwashika tukabakubita ku rutare, mwaza muraririmba tukabihorera, twamara tugataha kapa. Umurimo mwari mwaje gukora burapfuye, tugataha gutyo nta kintu na kimwe. Biza byama bishorerana n'amaturo uwo munsi bagatanga buke, bikaba birapfuye ibintu byose. Umuvuga butumagira ngo aravuga ibintu bigapfa. Haleluya ikanga, Bwana Yesu asifiwe, bikanga bivuye kuri mwebwe.
muzamubona hari umupastor ubanza kubwiriza tazabwiriza nyuma yanyu kubera iki none bazabikora ni ibyakera si ibya none utegura tubashira imbere kugira ngo mutegure niko Imana yabipanze niko bitegurwe Abaefeso bice 5:18 na 19 kuririmba mudahatwa iyo umutima wuzuye umwuka wera kuririmba biba umusaruro w'ibyishimo byo mu mutima ese birumvikanye iyo umutima wuzuye umwuka wera kuririmba biba umusaruro w'ibyishimo byo mu mutima si byo guhatirwa oya habana kurya muzamubona abantu bamwe ngo muzamura amaboko kera nge ndabiziriya tukiririmba kera nani ndarumva bambwira abantu ngo nibaha Imana icubahiro ngo ubu ngubu tugiye tubibona bageze baririmba twaririmba tukaririmba neza ukazibona umuntu karavuka amaboko bazamura haleluya bonyine ijambo ry'Imana ryabageze none ubu nyine muzamura amaboko musubire muzamure yemwe mwuka mwaretse tukaruhuka wagutse wese duheze Imana icubahiro twagira undi yaza ngo tuheze Imana icubahiro twagira twarushe yemwe abantu 30 ngo tuzama takitarusha kurya muzamure egari abantu bazamura amaboko uzoreba hari nigiye uzusenga wenyine ukaruhukika ugapfukama ntawe ukubwiye ngo upfukame kubera iki niki cyankugezemo kanarira kumvisa Imana mwebwe muduhatira ngo twumve Imana siko bizabigenda ni muririmbe za ndirimbo bwa bwiza buri mu ndirimbo rya jambo ry'Imana rikore ku mitima y'abantu ariko mwabisengeye apana udusengesho tumeze nk'utwinyoni none mwami Yesu Kristo ngo dusengere ku cyumweru aho ni kwa gatanu mwami Yesu Kristo turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo amazimu n'abadayimoni bahunge ntibari mu burakari ni ukuvuga nabawe yo n'abazimu ntibarakuvamo mwami Yesu Kristo iyo ni minute ngahe musenze 5 none muraje mu minute 5 njewe nzamara icumweru mba nsenga uraje ngo uje kuririmba ngo indirimo ziraduhindura nico kiza gituma mubona murakamutse ndimugize ubundi amasengesho n'amavuta niyaza asiga indirimbo yamara natwe akadusiga wakubita haleluya imwe wakubita haleluya abantu bakaza bayirukangiraho nka kujya kwinka za hurumbye kutwiyama nk'abagi kabahabonora ibyonyi use ngwariya ngo abashumba boko batabazamura amaboko ndayo tuzamuye mwaturetse ngo bashumba twewe ndi turi abantu nk'abandi twese twahwereye ndaco mwaduhaye wo abantu fenerega murayizi ni bya binini bisinziriza mo abantu fenerega mwamara ngo nibazamura amaboko barakura he eze harya mwasomye Abaefeso 5:18-19 Zaburi 40:3 eze muracari maso sema amen reka nze mvuge tuno tuntu ndadusoma gusa ariko ndabona mukurikira kweli ko murumva pe ariko iby'inyuma byo ndareba iby'inyuma kanje sinzanere kwa jewe mushumba hariya yodufasha kukiyo akatureba akadupimira mu mitima ariko nanje kera rataza nageze ngira nanje nabaga mu gipe ariko njewe nabaga mu gipe cy'abantu batihanye neza nje waruzi kugarura abantu batihanye neza kubera ko nta soni nagiraga zo kubwira umuntu subirayo hoshe kandi wewe tabyo wasize ngoya tabyo wasize mbikubwira genda hariya wewe usubire hari uje kwitunganya ubone kuraza guca ku bashefu hano ubuga byarashize naho kera kose nibyo byasafishaga abantu
abantu baterananga ngo baterane hariho abantu bafite ikiyo cya Yesu Kristo ngo batera. Twageze dutangira kwihanisha abantu kuva igitaramo, dutegereje igitaramo cya nijoro saa 9 za nimugoroba. Abantu bakazava mu murima, yava mu murima guhinga agashika yoga vuba ku murongo uja kwinjira mu gitaramo utagize mama gitaramo we cyande uja kubuza imbaraga za Yesu Kristo uje kuduharibishiriza. None ubu nyine umuntu asigaye amava hariya gusa ahaza yirukanka nk'inkoko itahutse. Tituzi yavuye, tituzi ibyo yiriwemo, tituzi iki akaza gusa yirukanka. Nejo ndiyakoze repetition ngo mwihangane ngo nuko yibihangane iki hasoni bihangane. Ejo ndi wari muri repetition none kandi wanacereshwa uzo wirukanka gusa n'uturato tugize gutya kera hariya mukarinda ngo ni twebwe ni mwebwe abayobozi nikimujejwe ko muraza kutuzanira abantu badatunga niki niyo contribute. Ese ko turumvikana nirwo ruhare rwanyu mu itorero. Abantu baza kuturirimira hariya bafite ibyaha, ejo bakazasigara bavuga ngo abaririmbyi ngo habaye iki muhari sako duharibishiriza. Tuze dusigara twikorera amaboko ngo Christine ngo bavuze ngo yatwaye inda. Christine yatwaye inda iyi minsi yose aza muri repetition muri he mwari mubiki ariko simvuze Christine uri hano nimba hano ndaho tawo bimenya gusa n'izina rinjemo hatagira wonza gusitaza hangaha. Mudamu ndakibazo. Okay. Ariko ibyo mpamvuga ngira ko birumvikana. Mugomba kuba seve tresense kumenya gukurikirana umuririmbyi mukamenya imibereho mukamenya uko abayeho mukabimenya akaza kuduha indirimbo zivuye ku mutima utunganye. Haleluya. Uboneye ukwiriye akaza kuduha ibyiza biva mu mutima we mwiza. Kwa samahanga gusa kubusa ngo muri mara mutuwe ngo ngahe ni twakire iki tamajwi tuanza kureba ku munsi none ntibyoroshe. Soma ko kandi nane gira shaka tugire kane n'umurongo wa 18 na 19. Imana ishime ko aho ibice bitanu ibice bitanu taka nusubira uzava mu gikundi utazaza kwinjiza abazimu. Imana izi ko turi buze guhura turi 9 siko nitumara tugerere ku gihe turi barindwi babiri baze nyuma uzi byazanye kusubirayo amanga none yasubiragayo neza se subirayo ryari itegeko. Imana ikavuga ngo muraja gusenga ahanye na imvura yagwa uri arabe imvura yagwa nari narashe tugura imitaka imvura igwa ikazigwa saa 7 za nijoro. Imana yatubwiye anava marche ntabyo kuvuga ngo iki munjewe ngo ibi oya tampamvu. Nashize imbere umurimo w'Imana barabizi ibijanye n'umurimo w'Imana. Nubwo umuntu yopfa gapfa ariko yanapfuye izangenda ndimwivuga butumwa sinza nsiba ibyo murimo ndimuzi ubureme ndimuzi agaciro ndimuzi iby'Imana yakoze kubera icyo gikorwa timukizi mwebwe timuzi icyo Imana yakoze kubera icyo gikorwa. Kandi sinagigize ni kubera gukunda Imana no gutekereza abantu mbwiriza bagakizwa kuruta uwitabye Imana yagiye mu ijuru. Ariko abakiri hariya uyu munsi muri iki gitondo harimo 3 bokizwa kandi nzoshika ngahemberwa. Imana ndiyo shika ngo ndembere ngo wa munsi umwana yaritabye ngo ntiwaruva mu nzu ngo urishara ngo gumurarira kandi nyine nari mbabaye ngo uragumurarira ntiwaza bazayifu ngo nyirasenge waguye nimba ari hehe iriya nane ngo hanze
nyogosenga waguye hanze yakubujije kuza bahaye isomo rikomeye. Iri ni isomo rikomeye, mureke ndimwo ryigana, muzoza mureka rwose. Uri umuntu usibe nta kibazo, uruwo rwego ntimurarugeramo, urwo ni urw'abantu bamaze gukomera mu mitwe. Nirwe mbahenda se ngo muzogire gute? Ndaca n'urwego rukomeye no kumenya inani ibya Yesu. Amwebwe gusa ngo bakwibye isukari ngo ntuza muri repetition ngo bamujanye imyenda, ngo basanze bamwibye ngo imyenda bayijanye, ngo none ntaza muri repetition, ngo muri korali ngo arimo wakuvuze. Ariko muzi ko mwasaze ahubwo nje iyo batamvuze sinzamererwa neza. Nukuri iyo bamvuze sema amen. Aha ni mukuri nta buryarya, kubiri kuzucirewa uri mukunsitaza kuko ushikaya amasaha wambabariye nimba korali yakunaniye uko ari kutu jewe nzambwire nageze mbwira n'abakristo nzaza nkinga muzuza gukwega amaguru duterana saa 3 kuraje saa 4 nigice hano si wawe hano nije chef nije muyobozi ndi anzaza kuza gusa umuntu ngo apfe kuza naho umuntu mushumba hari yahaguruka haleluya ngo muri abana beza bamwe bashitse saa 5 abo n'abana beza nabo kwa nyirakuru tiyo mujanyeje kandi gahangandi tiboro habana muvuga ngo yajanye umwana kwa nyirakuru ri kwa muganga se muze mushiraho ibihano. Njewe rero abaririmbyi bazagenda bagategura ibihano, bagategura n'amategeko, bakayanzanira, kayasoma, namara kuyasoma kayavivura. Iringiri turipange gutya, iringiri turipange gutya, iringiri muzarigira gutya, niringiri mwamara kurishiraho okay tukemezanya, ukamufatira umwanzuro nanje mbizi tazapfuna yarapfunira he hano niwe nitwe twambwiye ngo akizwe tiyizanye hanyuma iyi korali niye tukabivuga mu rukundo. Iyo byanze mu rukundo turamuhana, mukamuhanisha amabwiriza, ariko apana kurya kugira uburyarya. Yesu ashimwe, haleluya haleluya. kandi ejo mundi yarabakwajije mu gaceceka ngo ni haleluya. None se mwumva umwuka w'Imana yoza gute ko muraharebisha itorero? Se byumvikanye ngira ngo hari umuntu ufite ibibazo Zaburi ya 40:3. Reka mbanze ndeke naringiye kuvuga uburirimbyi igihe cya Dawidi, tubanze twakire nk'ibibazo siko kwiza. Zaburi ya 40:3. Zaburi ya 40. Benshi bazabireba batinye basingiza iki Uwiteka. Mushobora kuririmba abantu bakaza batinya bakavuga bati bariya baririmba. Uzi ko ari abantu baza bagenda bashakisha korali kubera amavuta yirimo ngo baza bagenda baje kuririmba. Amavuta Imana ibafasha baheze umugisha.